Aha turi mu karere ka Gasabo, mu murenge wa Jabana, mu kagari ka Ngiryi. Ni ahantu rero tugiye kukuzanira ibibanza biri mu gace keza nk'uko muri kubibona, ni ahantu hari site, ni muri site ya Ngiryi, ni ahantu heza rwose tugufitiye ibibanza kandi bidahenze, bikase rwose biteye borone, ni ahantu heza rwose muri karitsiye nziza, umuntu wese w'umusirimu yakwifuza guturamo. Ni ibibanza rero bihagaze miliyoni 13, byujuje bya bintu bisabwa, ni ahantu heza kandi karitsiye nziza ukwiye kuguramo ikibanza, aho uba witegeye umujyi wa Kigali wose, wose rwose, tuhafite ibibanza uba witegeye umujyi wa Kigali wose. Dore ibibanza rero ngibi tubigezeho, biba biteye borone, ni ibibanza rwose ubona ko biri kugenda bigurwa n'abantu basirimutse, kuko impamvu aho hantu kuva mu mujyi wa Kigali kuri moto ni 1000 kugira ngo ugere hano, noneho ikindi ukoresheje amaguru kugira ngo ugere hano hepfo Nyacyonga kuri kaburimbo, ushobora kuhakoresha iminota 15, hagati ya 15 na 20. Ayo makuru tuguhaye ni ukuri ku byo turi kukubwira. Ni ahantu heza rwose umuntu wese yakwifuza kuba yaza gutura, kuko nk'uko tugenda tubona feedback zigaragaza ko bakeneye ahantu bashobora gukorera ingendo mu mujyi wa Kigali biboroheye kandi mu buryo bwiza, bitagoye, imihanda myiza, aho hantu harimo. Ni karitsiye nziza rero nk'uko muri kuyibona, tugiye tubafitemo ibibanza, kuri miliyoni 13 uraza tukagukubita ikibanza rwose ukacyubaka muri bwa buryo bwemewe, kandi ni muri site ya R1B RB, ni ukuvuga ngo ni site yemerewe kubakwamo inzu zigeretse n'izi ngizi za kadasiteri, ndakeka ku mavidewo abanza nagiye mbereka igishushanyo mbonera cyaho cy'uburyo bashyizeho umuntu akwiye kubaka. R1B RB ni ukuvuga ngo muzi icyo yemerewe, ni ibyo ngibyo tubabwira yuko tugiye tubafitiye imari zigiye zitandukanye, tuhafitiye ubutaka bugera ku 2000 bukeneye miliyoni 60 ariko ziri négociable, ushobora kuza ukaganira na nyiraho bakakugabanyiriza, ibintu bikagenda neza cyane. Rero aha hantu hatagucika, muze tubahe imari zituje kandi zitekanye, ziri mu gace keza. Ni umurenge ni uwa akagari ni aka Ngiryi, akarere ko ni aka Gasabo nk'ibisanzwe. Murakoze rero turabashimiye, mugire ibihe byiza.